Radiyo Ubumwe uyu munsi turi kwa kane tariki 22 ukwakira 2022 muri studio Radiyo Ubumwe ndi kumwe nanjye Esperance Mukashema na Roger Rusesabagina. Roger Rusesabagina, ndagushimiye cyane kubona ufasha aka kanya ukaza kutuganiriza kuri Radiyo Ubumwe. Ndagira ngo ufate aka kanya usuhuze abakunzi ba Radiyo Ubumwe, abanyarwanda bose batwumva muri rusange. Ijambo ni ryawe Roger. Murakoze Esperance ku kuba mwampaye ijambo no mu izina ry'umuryango. Nagira ngo nshimire abantu bose bumva Radiyo Ubumwe n'abadukurikiye muri aka kanya. Aba nandi niteguye ko twagize ikiganiro kandi binshimishije. Urakoze cyane Roger, ndagushimiye cyane Roger. Rero ikibazo cya mbere, muri no minsi muri mu gahinda kubera umubyeyi wanyu washimuswe na Leta ya Kigali. Ni ibintu bibabaje abanyarwanda cyane cyane bari hanze n'abari mu gihugu. None mwifashe mute, mumeze mute? Ndagira ngo utubwire muri make ubuzima bwanyu bwifashe bute. Kuva nyine umubyeyi wacu yashimutwa ku itariki 28 z'ukwa munani, ubuzima bwacu bwahise buhinduka. Tumaze na hafi amezi abiri tutaryama, tugerageza kuko twamurwana ngo tumuvane hariya. Ubuzima nyine bwarakomeye, ariko dufite abantu benshi badushyigikiye ku buryo nabyo bidutera inkunga kandi bikaduha ingufu zo gukomeza kugeza kumufasha. Dukomeje cyane rwose kubihanganisha mu izina rya Radiyo Ubumwe na MRCD kubera ibibazo murimo bikabije. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Ese mwigeze mushobora kumuvugisha ari hariya? Ya telefonnye inshuro nkeya, ariko urugiye telefone ya telefone ari kumwe n'abari abantu bamushimuse bamwicaye iruhande akoresheje telefone yabo, ku buryo ntabwo twumvise ijwi rye we, ariko ntabwo twashobye kuganira byisanzuye. Urumva ntabwo umuntu yaba umwamushimuse amwicaye iruhande ngo ushobore ko nawe ugiye icyo avuga icyo atekereza cyangwa natwe tube twamubwira icyo dutekereza, ku buryo kubahamaga telefone bakamusaba afite ibindi bintu bakeneye akabidusaba ngo tumwohereze. Ariko kuryo wumvaga atari ikiganiro cy'umubyeyi yagana n'abana be cyangwa n'umugore cyangwa umuryango we. Papa wanyu turabizi ko yari afite uburwayi, agera hariya ashimuswe yagombaga kujya kurikirana muganga amukurikirana akabona n'imiti, kandi hariya tuzi ko haba iyicarubozo, imibereho mibi cyane. Hari amakuru mwamufite, hari abantu mwaba mushobora kuvugana n'abavoka be kugira ngo babwire ubuzima bwe uko bwifashe muri iki gihe. Ubuzima mu minsi ya mbere bwari bukomeye nk'uko mwabimenye, natwe twabimenye mu binyamakuru. Bakimushima utabari bamuziritse amaguru n'amaboko bamufata no mu maso. Urumva ni umuntu ugiye ibibazo bya hypertension, ibyo bitamukirangwa n'umuvuduko w'amaraso. Kandi yarwaye na kanseri imyaka myinshi ishize, akaba ageze no mu zabukuru ufite imyaka 66, ku buryo izo kondisiyo ntabwo zari zoroshye. Ibibazo by'ivuduka ry'amaraso byariyongereye ku buryo yagiye mu bitaro numva inshuro enye, bamujyana i Kanombe, bamujyana muri Faisal, kandi mu mbere yaho nta kibazo yagiraga, yafataga imiti ye ntagire ikibazo. Ariko noneho kuko gihe bakimushimuta nuba amaze iminsi 6 nta miti afata kubera ko batamuhaga ubwo burenganzira. Ubonaho baza cyakora kumuhindurira imiti. Ntabwo tuzi imiti bamuhinduriye ariyo. Ariko ibyo bibazo byaje gukemuka dufashijwe na za ambasade z'Ababiligi n'Abanyamerika, baza kumuha imiti twamuherereje. Ndumva ngo ariyo afata. Ubuzima nyine uko bumeze hariya, nta murabizi namwe hariya, ntabwo ntago ari ahantu ho kuba, cyane cyane urwaye no mu bihe bya COVID-19. Ariko ubona yihagazeho. None indi mibereho hariya, bafite kantine cyangwa se nk'ubwo ngubwo kubera ko ari umurwayi, ubundi ashobora kubona uburenganzira bwo kugemurirwa? Tuzi ko umuryango we uri i Burayi, hariya nta muryango ahafite.
hari abantu bashobora kumugemurira bamugeraho noneho abayeho ate Roger uko abayeho hariya muri gereza buri gihe uko tuvuganye atubwira ko arya neza nk'undi munyarwanda wese ariko ibyo avuga nyine nibyo nta burya iyo uri ahantu abantu baguhagaze hejuru uvuga ibyo bashaka kuvuga ntabwo mu by'ukuri twabimenye ibyo yatubwira byose nibimubaho ntabwo yatubwira niba haba harimo ikibazo kandi noneho kuba ari hariya byo turabizi ko atarya muri kantine arya ibyo bizina imfungwa zirya nta muntu umugabo umugemurira kuko kubera n'ibi bibazo bya COVID-19 nta muntu wemeye kujya gusura muri gereza ku byo kugeza ubu nta muntu ugiye ashobora kujya kumusura ariko ubundi kubera ko papa wanyu afite ubwenegihugu bw'ababirigi ubundi ambasade yari ikwiriye kumwasista ikamugemurira ikamenya iyo imirire ye ko ari n'umuntu w'umurwayi ibyo bintu mwigeze mubigerageza twarabigerageje ariko ababirigi baragiye baramusura koko ariko ababirigi nabo bamusura ntabwo bamusura ari wenyine ngo babwire ati tubwire icyo utekereza uko ibintu bimeze nubwo iyo bamusuye abafite abo bantu bamwicaye iruhande ku buryo nta kuntu niba ari n'ikintu kizagenda ntiyakivuga kuko abo babirigi baraza ba minota 30 bagende warahasigara unagomba kuba kumenya uko yitwara kugira ngo nibamara kugenda na ubuzima bwe ntibugende no ngo bukomere kurenza uko bwari bukomeye nubwo ababirigi ntabwo ibyo twarabibaje by'uko bashobora kumugemurira bwa mbere bavuga ko ari ibintu bishoboka ariko nyuma usanga basa nk'ababivamo ku buryo bitari bisobanutse cyane ntabwo ari ibibazo byoroshye usubiye inyuma Roger wavuye mu Rwanda ryari sinjye navuye mu Rwanda muri 1996 ubashe imyaka 24 nubwo wazanye na papa nubwo twazanye na papa 1996 papa wawe tuzi ko ari umuntu wagaragaye cyane kubera mu gikorwa gikomeye cyo kwitangira abari mu kaga muri hoteli de Mille Collines akaba yariboneye umudari ariko ubu ngubu akaba arimo kuregwa ngo ni umuteroriste noneho akaregwa na leta y'u Rwanda ariyo yagombye kumushimira urabo ibyo ubibona ute kubona umuntu yabaye indashyikirwa abona igikombe cy'ubutwari noneho leta ye abari ihindukira imwita umuteroriste ibyo ntabwo urabibona uteroje ibyo bintu bitagahinda ni ndamwe gutera n'isoni leta y'u Rwanda igihe papa yabonye bajya gukora filime batangiye kumuha imidari mu mahanga n'abanyarwanda bagerageje kumuha umudari ariko aza kumenya ko ari ibintu by'imitego kugira ngo babe bamugira nabi noneho ubu ntiyajya mu Rwanda ariko nabyo bidabihemba bagomba bashaka kubimuha noneho niya filime ya Hotel Rwanda isohotse bagiye kwerekana mu Rwanda Perezida Kagame nawe ubwe yagiye kuyireba bayerekana abaturage muri stade ndumva ngo hari abantu 10,000 ntacyo nta muntu wari ugifite abantu bose barayishimye baramushimira no muri za radio n'abantu bari bahari muri mikwe nabaza kumushimira ibintu byahindutse atangiye kugenda avugira abanyarwanda bazira akarengane abarimo impunzi bari mu gihugu nibwo batangiye kugenda bamusebya bashaka kumugira nabi no kumushimuta ibyo byo kumushaka kumushimuta bimaze imyaka 15 16 ku buryo birababaje nyine amahanga yo nibyo tugeze gusobanurira abantu ko nabo ntibabyumva bavuga ati uyu muntu yagize neza mu Rwanda mu ntambara yitwara neza rwose agira n'abantu akamaro afasha abantu benshi uyu muntu ugiye gucyari cyamushimye mbere ibintu byaje guhinduka gute noneho kujya kwita umuntu umuteroriste mu Rwanda murabona ko umuntu wese utavuga rumwe n'ubutegetsi mu Rwanda wese abaye aba umuteroriste ku buryo ibyo nta munyarwanda bitangaza ahubwo ibyo tugomba kubasa n'abanyamahanga batumva iyo byo bitanga tekinika byo mu Rwanda none Roger
minsi ishize abavoka banyu nk'avoka wanyu w'umubirigi yagiye mu Rwanda, banga ko abonana n'umubyeyi wanyu aza kugaruka. Agarutse mwaravuganye, hari makuru yigeze amenya y'ubuzima bwa papa wanyu, bimeze bite? Umwavoka wacu w'Umubiligi nibyo yagiye mu Rwanda, Vincent Lurquin. Ageze mu Rwanda ku kibuga cy'indege bamuha za interrogatoire, kuko yagiye mu Rwanda, Rwanda rubizi ko aje ko ari umwavoka wa papa, n'ambasade y'Ababiligi yari ibizi, yaciye mu buryo bwose bushoboka rwose, ku buryo rugendo rwafashe nk'ukwezi kugira ngo umuntu arutegure noneho agende mu buryo busobanutse kandi bwemewe n'amategeko. Agezeyo nyine bamaze kumuha za interrogatoire, bamushyiramo visa ya turiste, bari bazi ikimuzanye, ko ntabwo yaje kureba ingagi, yari aje kuburanira umukiriya we. None ageze mu Rwanda baravuga, bari bamubwiye ko ikintu yari akeneye, yari akeneye urupapuro ruzasinywa na batoni wo mu Rwanda, uriya kavaruganda. Akigera mu Rwanda agiye kureba kavaruganda arabura, ku buryo yamaze icyumweru cyose ajya kure bya kavaruganda, bati ntaho hari. Mu minsi ya nyuma kwa yamaze icyumweru, kuwa gatanu kwemba gutaha, kuwa gatandatu, kuwa gatanu bavuga bati noneho uze, ubwo wungirije kavaruganda aragusinya icyo gipapuro ugenda uriho umukiriya wawe. Hagezeho nawe nubona wasanga yabuze. Donc yamazeyo mu Rwanda icyumweru, ntiyashoboye kubona papa, nta butegetsi nubwo yashoboye kubona nabo. Aragaruka ngo kavaruganda yongeye kugaragara, amenye ko umwavoka wacu yageze mu Bubiligi, ku buryo yumva hajemo ibintu byo gutekinika, byo gukwepa no kwihisha, nabyo biteye isoni bitanumvikana impamvu umuntu yihisha. Numvise umwavoka wanyu avuga kuri BBC yuko ngo ateganya gusubirayo. None se nasubirayo nayahe mahirwe noneho ko bazamwakira, ko azabona papa wanyu, byo murabibona mute? Gusubirayo nabyo ni ibintu turi gutekereza, kandi nawe uri gutekereza. Amahirwe byo mu Rwanda burya nta ibintu byo mu Rwanda nta garanti bifite, kuko n'ubwa mbere ajyayo yagiye bamwemere ko bati ngo niwe mukiriya rwose, dukurikiza amategeko mpuzamahanga, nta cyakubuza kubona umukiriya wawe. Ageze mu Rwanda, ugiye mu Rwanda umuntu akabura akarigita ukwezi, icyumweru, niba nasubira ukwezi birabanda uzamusinya azasigita ukwezi. Ariko twizere ko abanyarwanda babonye ko ibintu kayemo nabyo bakoze isoni, ku buryo bazemeraga gusinza ikintu bashaka guhisha, ku buryo badashaka ko umuntu abone umukiriya we. Ariko ubwo ni ukwizera, kuko nta kiri garanti mu Rwanda, ashobora gusubirayo nabonone bakamukwepa. Ariko tugomba gukomeza tukagerageza, kuko nanone ntacyo umuntu akoze ntacyo twageraho. Numvise Kagame yigamba ngo papa wanyu ngo yakoze ngo nimero itari yo, bamukubitaho buteroriste, kandi papa wanyu nzi ko atigeze aba n'umusirikare, ntabwo yigeze afata intwaro, ni umusivile, ahubwo yakoze igikorwa cy'ubutabazi. Umwavoka wanyu reba ibyo bamukoreye, murabona papa wanyu ashobora kubona ubutabera mu gihugu cy'u Rwanda? Ntashobora kubona ubutabera mu gihugu cyamushimuse. Nicyo kintu n'abanyamahanga cyangwa n'abanyarwanda wenda batabyumvira, ko n'abanyarwanda kamwe bose babyumva, sino nuko ari ikintu kitagenda. Ntabwo umuntu yagushimuta ngo noneho azaguhe n'ubutabera, ntabwo bishoboka. Kugerayo ubwo yagiye kujyayo, ujya gutegeka gutegura kujya kumushimuta, urubanza baraje kuruca rwararangiye. Kandi ikibazo ko papa si Umubiligi, ku buryo ntagombye kuboneshwa mu Rwanda. Niba abanyarwanda bafite ikibazo, bagomba gukurikiza amategeko mpuzamahanga, bagaca mu nzira zemewe, icyo kibazo bakajya kukibaza aho atuye cyangwa aho ari umuturage wawe. Roger, aho ngaho ngira ngo uravuze uti papa si Umubiligi, ntagomba kuburanisha mu Rwanda. Pardon, si Umunyarwanda. Pardon, yombi mbikosore, urakoze. Ntabwo ari Umunyarwanda, kuko Umunyarwanda yabutaye igihe aba impunzi, igihe tuva mu Rwanda akagera mu Bubiligi bakamuha ibyangombwa by'impunzi. Ababi babaye impunzi barabizi, utanga ibyangombwa by'igihugu cyawuvuyemo, icyo gihe nta gihugu uba ufite.
noneho nyuma aza kuba umubirigi ku Mm-hmm. buryo ubu yabaye umunyarwanda gute se yabaye bongeye kumugira umunyarwanda ari uko bamushimuse ku buryo kandi abanyarwanda n'ibibazo bari kurega papa si bishya ni ibintu baje kurega mu bubirigi umwaka ushize bifata ubusa babonye ko badashobora gutsinda mu nkiko bajya kumushimuta ariko tuzanya ngo ibihugu mpuzamahanga ibihugu byose by'amahanga n'imiryango yose mpuzamahanga nayo idufashe twereke abanyarwanda ko ibyo gushimuta umuntu bitemewe nicyo gituma abantu baba impunzi bakeneye amahoro mu bihugu byabo bishya bagiye kubamo Birumvikana, birumvikana. None nubwo ukiri muto akarengane wakomeje kukabona, ndumva ko papa wawe bigeze kumutera mu gihugu cy'Ububiligi iwe mu rugo ariya atuye Stokel. Yego. Yigeze kumutera mu binyamakuru bya Rushyashya bahoraga bamwandika. None ageze i Kigali bamugize umuteroriste. Hari Abanyarwanda benshi bashimuswe barengana. Babwira iki Abanyarwanda muri rusange? Kuko hari abavuga ngo uyu munsi ngo ni kanaka, ngo ntabwo bindeba, ariko Abanyarwanda kenshi abenshi barugarijwe. Ni iki babwira Abanyarwanda? Ni iki bakora? Icyo ni ikibazo cyiza urakoze Esperance kuko abanyarwanda benshi cyane cyane nkatwe tukiri bato nubwo ntakiri muto cyane nk'uko mbyifuza wenda ariko usanga twarabaye ba ntibireba ukavuga ngo ibi bya politiki ibyo bijya gusakuza n'iby'abasaza kuba benshi muri twe turi ku pabe kw'ibyo bintu ariko icyo byamye biri kugenda bitwereka nuko ntawuzi wasanga wenda wumva ko bitazamugeraho ari ukurikiwe ku buryo twese abanyarwanda bose bagombye guhaguruka bakareba amahanga babamo bakabona aya makosa ari gukorerwa abanyarwanda ishimutwa ry'abanyarwanda ribaho buri munsi kuko ibi byabaye papa byamubayeho i Dubai birasakuza ariko abashimutwa za Bugande mu za Congo abanyarwanda bose bagombye kujya bahaguruka bakavuga ati ibintu birarenze kuko nitutagira icyo tuvuga nta kintu tuzageraho umunyarwanda wese ngo yagombye kuba umu activiste kuko nibyo byonyine dushobora kubona ukuntu twakwivana mu akarengane cyane cyane abo bakiri abasore kuko nabo nu ntibazaba nabo bita abateroriste bakajya n'ibindi byaha nabyo batumva ukajya kubona ukabona bawujyanye mu nkiko utazi ukuntu bigenze kandi n'ibintu by'ubwenegihugu abanyarwanda bari gushaka gukora bagutekinika abanyarwanda twagombye wenda no kubwira n'umuryango w'abibumbye cyangwa iza sheriviza ku mpunzi bagasobanura icyo ari cyo iyo umuntu abaye impunzi ku buryo ibyo bintu birangira u Rwanda amategeko akaba agaragara kuko ubu ngubu amategeko haravuga ngo biterwa n'aho uri ngo n'aho wagiye ibintu byagombye kuba claire bavuga bati umuntu yabaye impunzi ntumukoraho nicyo gituma yaguhunze niba ufite ikibazo ujya kubaza igihugu atuyemo ibyo rero ni twe tubihagurukira tukabisakuza ndumva turashaka kugira icyo twageraho Urakoze cyane Roje, birumvikana. None ni iki wabwira Leta ya Kigali ku ishimutwa rya papa wanyu? Bamutwaye yigenza, bamutwaye navuga ko yari muzima kuko yari umuntu ushoboye gukora, yari umuntu ushoboye gutunga umuryango, ugiri ufite umuryango akamaro. Ariko tuzi ko hariya umuntu wese iyo bamushyize muri ziriya gereza zabo azamo yaramugaye, swati baramuhaye ya marozi yabo cyangwa se baramukoreye iyicarubozo. Ni iki wabwira Leta ya Kigali? Ni iyihe mesaje wabaha nk'umwana wa Paul Rusesabagina? Message naha Leta ya Kigali ni uko niba koko bafite ibyo bashinja papa nibareke kwihisha kujya gucenga ibintu bidasobanutse bakurikiza amategeko mpuzamahanga kuko nabo iyo bafite umuntu bakekaho ikintu si ubwa mbere si ubwa kabiri babikoze kenshi bajya mu bihugu bakavuga bati umuntu dufite ibyaha tumushinja noneho ibyo bihugu bikaba bireba icyo kirego babona icyo kirego kugifatika hari abohereje mu Rwanda abohereje za Arusha cyangwa mu zindi nkiko mpuzamahanga niba ko nta kintu bari guhimba
kuki bari kugenda bihishaka bashize hafi amezi abiri bamufata bavuze ngo bamushimuta bavuze ngo kese ngo yarangiye ngo afite ibintu byose ngo n'abatemoye byose byarangiye no guhita usajya ni formalite kujya mu rukiko none hashize amezi abiri ejo yagiye mu kigo bashaka kongera indi minsi 30 yo gufungwa n'agateganyo kandi umushyize za deside ejo nazahita avuga ati mwongere iminsi 30 ariko iby'ikinamico bajya gutesha abantu igihe n'amafaranga y'abaturage kujya kuvuga ngo bakije mu rukiko bazi ibyo bazadesida niba koko bazi bafite iyo kese bakaba bafite izo preuve nibamureka asubire mu Bubiligi aho ari umuturage waho baze bajye mu rukiko nibatsinda urwo rubanza ubunyina bwo buzakurikiza amategeko bumubahe koko mu byemewe n'amategeko ariko biriya byo kusa nk'aho bafite ibintu bahisha kandi koko birahari cyangwa bari kugenda bari guhimba biriya biteye isoni ku gihugu icyo ari cyo cyose ariko hari dusubiye inyuma gato araho bavuze ngo papa wanyu ngo ni umunyarwanda ngo atuye Nyarutarama ngo hafite inzu biriya nibyo cyangwa ni tekinika rya Kigali papa yari afite inzu Nyarutarama nibyo yagombye kuba igihari ariko ibyo twamenye nuko kuko mu shuri baduteye hariya mu rugo ikraine bano baduteye gatatu kuko byo byose papa atanga ikirego muri polisi y'ababirigi ankete zabigira nta kintu zagezeho ariko izo iyo bateraga bitumvikana ntabwo nta nabyo igihe nikigera bagomba kuzabisobanura ya birumvikana ikindi nanone ngo papa wanyu bamushatse kera ngo bamuhe imyanya muri leta bamwe bakavuga ko ariyo ntandaro yo kugira ngo bamwirukanyeho ngo bashatse ko abakorera bashaka kumuha imyanya arabyanga ibyo bintu byaba ari byo cyangwa ni ukubeshya ibyo byabayeho cyane cyane iriya filimi igiye gusohoka kandi ikinasohoka kuko bari bazi ko azabavugira ku mateleviziyo azavuga n'abantu bashobora kugira icyo bamarira u Rwanda ibyo bintu barabimuhaye barabimuproposhe rwose kenshi bakaza no mu rugo bati muzehe tuguhe iki ariko papa ntabwo ashobora kuba muri ya sisiteme kuko ndamuzi data arambyarandera ntabwo akwa muri sisiteme imeze kuriya udashobora kuvuga icyo utekereza ugenda ukandamiza abaturage papa ni umuturage wakuriye mu giturage ku buryo ujya ugakandamiza umuturage ukamwicisha inzara ntabwo ibintu nka biriya ntabwo ashobora kubyihanganira ibyo ntibyashobora kuyakora muri ya sisiteme byose birumvikana Ruje rero urakoze kuba witabiriye kino kiganiro Banyarwanda Banyarwandakazi mwari kumwe na Roger Rusesabagina na Esperance Mukashema kuri Radio Ubumwe ikiganiro cyacu kigwa kiri ku musozo Roger ndagira ngo nguha akanya niba hari icyo ushaka kubwira abanyarwanda cyangwa se message ushobora kohereza papa ntabwo nzi kwizamugeraho ariko ijambo ni ryawe Esperance murakoze cyane kuba mwampaye ijambo kandi mu izina ry'umuryango najya mbashimisha n'abanyarwanda bose abadukurikiye kandi bakomeza kudufasha mw'ibihe bikomeye turimo none abanyarwanda none ko nta kuba ngo ntibindeba umuntu ahagarare ku ruhande ahubwo ati birahita nanjye bikomeze ntabwo bizangeraho twese ugomba gutangira gutekereza nk'uko mu cyongereza ngo who's next kuko wasanga ubaga yabaye n'ibindeba ari ukurikiye tuhaguruke tuvugisha abapolitisi baho dutuye tubabwire ku buryo ibyo bintu bagenda bakabisakuza ibyo bishimutwa by'abantu
izibyo karenganiro rw'aba bicwa mu Rwanda no mu mahanga amahanga bimenye nicyo na nsaba abanyarwanda benshi badukurikiye Urakoze cyane Roger Rusesabagina, ndagushimiye cyane kandi ndakwihanganishije, nihanganishije umuryango wawe, mukomere Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, mukomere ushyire hamwe, Leta ya Kagame ikomeje umurego, ishimuta Abanyarwanda, ibica, ibakorera iyicarubozo. Iyo mesaje naha Paul Kagame, ni we utegeka igihugu, ni we ubwirwa. Wumve mesaje y'umwana wa Paul Rusesabagina, Roger Rusesabagina, n'abandi bana bose, nawe warabyaye, ukuri kumwe n'abana bawe, aba bana nabo bakeneye umubyeyi wabo, bakeneye kumubona, bakeneye yuko aza akabaha uburere, bakabana nawe, ntabwo papa wabo ari umuteroriste, ntiyigeze afata imbunda, ahubwo ni we wakoze terorisme. Ndabivuga mpagaze rero tanga ubutabera nutabikora nge mpora nshyira Imana imbere Imana izabikubaza nubwo utayemera rero uko baroje bababaye ba Karine bababaye ba Trezor bababaye nawe abana bawe Cyomoro Ange Kigenza bose bishobora kubageraho rero ndagusabye ngo utange ubutabera kuri Rusesabagina. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, murakoze naho butaha, mukomeze mugire ibihe byiza mukurikirana Radio Ubumwe. Murakoze. Murakoze.